yakane ni yagatanu bati agomba kuba kantu muri Kigali y'umugi kuva umunsi kuri Pasika ejo nejo bundi akantu kateganijwe muri umugi wa Kigali ndetse nuko itariki ya karindwi ya muri ku itariki ya cumi mata 1994 abatutsi barenga 207,564 biciwe ku kiliziya gatulika igahanga muri komini Kanombe abarenga 2,522 bicirwa ikarembure muri gahanga ibitero byabishe byabaga biyobowe n'uwari wungirije burugumestiri muri komini Kanombe n'abapolisi ba komini hiyongeyeho uwari konseye wa gahanga akaba yarahoze mu gisirikari bwana buregeya ndetse n'abandi bantu bavuye mu gisirikari barimo zirarushya Kimonyo François hakiyongeraho n'abasirikari bari barinze ikiraro cya Kanzenze n'abari ku musozi wa Rebero barindaga radar bose bahurira igahanga abasirikari barindaga Perezida Habyarimana barashe ibisasu bikomeye ku bitaro byitiriwe Umwami Faisal bica abarwayi 29 abandi bagera kuri 70 barakomereka abatutsi bari bahungiye ku bitaro bya Komini Gashora no mu kigo cya Izar Karama ubu ni mu murenge wa Ririma barishwe bose kuva ku ya 10 kugera ku ya 15 mata mu 1994 abatutsi bajyanwaga kwicwa n'abasirikari muri Kanjepe ku Kimihurura mu nzu bitaga Sende abatutsi bari bahungiye ku bitaro bya Kiziguro ubu ni mu karere ka Gatsibo barishwe abatutsi bari bahungiye ku ishuri ribanza rya Gikumba muri Bumbogo barishwe interahamwe zo muri komine Ngororero na Giciye ku Gisenyi bisha abatutsi barenga 14,500 bari bahungiye ku ngoro ya Muvoma MRN de Palace harokotse abantu babiri gusa umutwe w'ingabo za FPR inkotanyi wari uturutse Byumba wageze muri CND uje gufasha ingabo zari zihari gukomeza kurokora bicwaga hari igiti cy'umuvumu aho hantu kinini abantu barakiza icyo kibuga muri Kamonyi uyu munsi aho interahamwe ziteraniye aho impunzi zarunzwe abagore bafite abana abagabo imiryango bagasambanyirizwa mu ruhame abagabo babasimburana mu maso y'abana babo yari inkuru yananiye ndayitekereza ndayumva narindwa kuyakira n'uyu munsi yo nyibutse ndababwira SCOVIA komera ariko ndashaka kubaza washoboye kuyikora nakoze ibiganiro bigera kuri 4 izo nkuru ziratambuka uyu munsi uyu mugabo ni meya w'umujyi yakoraga muri Minaroke akurikira ibiganiro narangije arampamagara arambwira ati ukwiye kugerageza nakurebye mu maso uwo munsi ntabwo nigeze ndira impamvu ngira ngo ntarize numva iyo nkuru nasabwaga kuba umunyembaraga kuruta uwo mbaza impamvu ngira ngo ku maso yanjye hatembye amarira nuko nambaye zone ngiye muri zone ku munyantege nk'uyu munsi ntabwo ari bisanzwe kuri jye ku munyantege meya uyu munsi meya w'umujyi arambwira ati SCOVIA ni byiza gukora izo nkuru ni byiza kwisi igomba kumenya ko byabaye bari kubiye kuzashaka umuntu ubwira uko wiyumvaga kugira ngo bigufashe ukomeze kubaho ntabwo abantu bazi ko umunyamakuru ashobora kuba umunyantege nke ntabwo iyo ndimo gukora inkuru zo kwibuka n'izindi Louise ntushobora kumva uburyo mba naremye kuba umunyembaraga birenze baraho Jenoside yakorewe abatutsi yabaye mfite imyaka 13 igitangira yari yarabangirijwe n'ibintu byinshi nta nubwo nshaka kubitindaho ariko ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa 4 muri 1994
kuwa gatanu saa munani nibwo ababyeyi banjye bombi bishwe papa na mama. Mama wanjye yari umututsikazi kurikije amoko, papa wanjye yari umuhutu. Iyo urebize bajya kwicwa ntabwo bishwe n'abantu bavuye Gisagara kuko iwacu ni Rubavu. Biragoye ko umuntu yava Gisagara akaza gushakisha akamenya kanaka. Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda aho ibera mbi cyangwa aho yabereye mbi ni uko abantu bishe abo baturanye abo baziranye. Hahandi nyine bavuga ati kwa kanaka abaye abana bane niba hamaze kuboneka batatu ubwo hari babiri bataraboneka. Umuka bashakisha kugeza igihe abishe bababonye. Papa yari umuhutu muri ubwo bwoko ariko yishwe ngo kubera ko yashatse umututsi kazi. Bamwe mu bagize uruhare mu gutegura urupfu cyangwa mu kuzana bishi b'ababyeyi banjye harimo n'abavukana ku ruhande rumwe na papa. Ku itariki ya karindwi iwabo wa mama bose bari babishe barangiye. Hanyuma abo dusigaranye bo kwa papa bakavuga ngo nibishe abatutsi bica n'ibyimanyi bitazabaza iyo banyararume bagiye. Bikavugwa n'umuntu mufitanye isano musaza wawe kwa so wanyu inde wo muvukana. Hanyuma ngifite abo tuvukana barumuna banjye nagombaga masenge uvukana na papa yaratwanze aravuga ngo iyo musaza waza kumva impanuro yahawe ntakomeze kwizirika ku mututsikazi ntabapfuye ntashaka nawe kwishyiraho abo bana ngo ejo atazabazira kandi ubundi nyogosenge ngira ngo bari umuntu ukomeye. Nabunganye barumuna banjye tugira Imana ntitwapfa ntitwicwa turarokoka. Ariko ubushobora kwibaza ngo noneho jenoside ihagaritswe ko kwa mama bari bashize abo kwa papa ngira ngo urabyumva neza uko byari bimeze nari kujyahe twari kujyahe. Iyo tutagira igihugu iyo tutagira abayobozi batekereza birenze uko abantu basanzwe batekereza ngo bavuge ngo igihugu ni cy'abanyarwanda hatitawe ko wavutseho hatitawe kukureshya no kusa bwo nari kuba mbaye mbuze hose wenda bari kumbwira bati urumva kuko umwana wavuze ku mutu ari umugabo aba ari umuhutu ubwo so yari intera hamwe genda wajya wenda kwa nyokoro bakavuga batari ko mama wawe yari mushiki wacu ariko abahutu biwabo kwa papa wawe baramwishe nkaba mbuze hose ariko nyakwa first lady dufite igihugu gituma umuntu ataba mbuze hose dufite igihugu gituma uwo byashobeye wabaye imfubyi ku babyeyi ataba imfubyi kuko igihugu kikubera umubyeyi. Rubyiruko turi kumwe hano iyo tubivuga ngo twaje kwibuka ubungewe nibuka umuryango wo kwa mama wazimye nibuka ko ntagifite papa wanjye wakabaye wenda hari uyu munsi ashaje nanjye nkamushajisha. Buri muhanzi yavuze ngo reka duture abantu indabo ni ikimenyetso cy'urukundo ariko mujye mureka turenge ibyo ngibyo. Iyo ababyeyi bacu baza kuba bakiriho bari kwifuza ko batubona mu hishusho papa wanjye cyangwa mama wanjye ari kwifuza ko uyu munsi mbameze ne noneho mvuge ngo ugatagihari yaziza akarengane yishwa azira ko Imana yamuremye reka mbe ahe nahange mbe umugabo mbe umugore mbe umubyeyi nanga akarengane mparanira igihugu kitarenganya ndwanye washaka gusenya wese hanyuma cya kivi cy'abanjye nzacyuse ningenda nzasiga umurage mwiza. Mbigarutseho rero kugira ngo nitujya tubivuga ko twaje kwibuka ku rwango rwakwijwe ko kera twajyaga twumva imigani bavuga ngo semuhanuka ngo yavaga hakajya ha ukumva nyine ni ibintu biraho twarabibonye twabibaye.